sinari kwa apotile ya umwe sikoro kuburyo yafunga wendiza akagenda ndeka rero baze kubikurikirana maze kubimenya na bwegitifu yuko bagenda bagashaka ababifite mu nshingano baba ari abunzi baba ari abapolisi bakagenda bagafungura inzi kuba ariye afite ibyangombwa byerekana ko ariye imitungo irimo irashyirwa ahantu hafite umutekano hanyuma uwo nguwo nyine wihaye Imana akomeza ashakishwe murunga bangabo amezi umunani yose arashize rwose ndagira ngo mumfashe munsabire niba umurenge adashobora kugira n'akarere kabizemo kaze kamfashe kugira ngo inzu yanjye ikinguke nibyaze umusaruro abana bagiye kuzabura amafaranga yo kujya kwiga hejuru y'inzu mutabazi yaborotse umwaka wose urashize ukwezi kumwe mwishyuza amafaranga yaharya 70 amezi abiri ya mbere niba yagishije ku 60 tuvuga ko yagishije 70 none dore amezi arindwi arashize yose mutabazi naramubuze ubu se nzabigenza ne koko kandi ngo aravuga ngo nkinguye yaza kunyishyuza amamiliyari iyi niyo nzu bivugwa ko yakodeshejwe na Apotre Mutabazi aho ino nzu iherereye mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu kagari ka Murama ku ruhande rwa nyiri iyi nzu arimo gutabaza bijyanye no kuba yarafashwe ku nda na Apotre Mutabazi ngaho yaje akishyura ino nzu ifite icyumba kimwe na salon ahurungurukiye mu idirishya ubonamo matera ndetse n'umukeka matora yegetse ku gikuta cy'inzu ndetse n'imigurine y'inkweto ndetse na sandari amfashe kunda umugabo witwa Apotre Mutabazi yaje hangaha mu kwezi kwa cyenda ku mwaka ushize araza nyishyuraho amezi atatu y'imbere arangije kuva mu kwezi kwa mbere kugeza ubu ngubu Mutabazi ahora ambwira ngo nzaza Mutabazi rero kugeza ubwo nagiye kukurega mu kagari baramuhamagara arambwira ngo mu kwezi kwa karindwi azaza ndakumvisha inkuru ya Gitifu kagari ka Murama yambwiye ngeraho njya ku murenge wa Kinyinya Gitifu umurenge arambwira ati mahugurwa tumaze iminsi twavuze ko nta muntu tuzojya gukingurira inzu ngo bishyuze ibya mirenge ndaza njya mu bunzi abunzi bampaye konferansi ngo nyijyane kwa Mutabazi nzenguka Gicumbi yose muraho Mutabazi atuye kugira ngo bayinsinyire ngeze aho ngaho mbona ngiye kuzagwa mu nzira ndavuga ngo reka nzitabaze itangazamakuru leta yacu imfungurira ubuvugizi kugira ngo inzu yanjye bayikingure ubwo ngubwo none nsubiye kwa Gitifu nawe Gitifu arambwira ati ntabwo bishoboka sinayegera Mutabazi yazanye udukweto azana n'umukeka n'akamatora ashyira mu nzu ahangaha ntegeza ko hari ikindi kintu yazana muri inzu ndaheba none inzu yanjye igiye kumara umwaka ikinze ahangaha nta kintu nyibyaza n'inzu yanjye igiye gusenyuka ubwo rero maze kubona ko abunzi bambwiye ko itegeko ryabo utagarura konfukansiyo uwo waregiye bwa mbere atarayisinyeho ngo bayakire bagusinye baguhindi mbona ko Mutabazi nateze kuzamubona usibye gusaba gusa leta ikamunshakira ntabwo ugiye nabona ubushobozi bwo kubona Mutabazi bambwiye yuko nashatse kujya muri ribu bambwiye ko icyo kigo batacyakira umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge arambwira ngo nkomeze procedure ngo abunzi nibasoza ngo bazatera kashe mpuruza kandi abunzi nabo bakamakanira yuko badashobora gukora konferansiyo ya kabiri kuko bisaba konferansiyo eshatu ngo ntibashobora gukora konferansiyo ya kabiri ngo batabonaho ubuyobozi bwasinyishije Mutabazi nahize mu runga bangabo amezi umunani yose arashize rwose ndagira ngo mumfashe munsabire niba umurenge adashobora kugira n'akarere kabizemo kaze kamfashe kugira ngo inzu yanjye ikinguke nibyaze umusaruro abana bagiye kuzabura amafaranga yo kujya kwiga hejuru y'inzu Mutabazi yaborotse umwaka wose urashize ukwezi kumwe mwishyuza amafaranga yaharya 70 amezi abiri ya mbere niba yagishije ku 60 tuvuga ko yagishije 70 none dore amezi arindwi arashize yose Mutabazi naramubuze ubu se nzabigenza ne koko kandi ngo aravuga ngo nkinguye yaza kunyishyuza amamiliyari Nzi ko ari umugisha uje mu rugo rwanjye naho ni ikibazo ikigeragezo urumva yakutubwira ko ari mu Apotre noneho yavuga ngo nitunike kuri cano ye tukabona ko ari umuntu wiyubashye utakora ibi bintu hako inzu yanjye igiye kumara umwaka dore yatangiye gusenyuka ubwayo no kuyisana bizangora reka turebe nimba hari n'abandi baturage baba bazi iby'iki kibazo cya Apotre Mutabazi nimba yarabaga muri iyi nzu cyangwa se wasanga n'umusaza arimo kubivuga ariko nyamara Mutabazi atarigeze acumbika muri iyi nzu biraho gusa mama muraho neza ntako ntacyo mwirije twabimaze ubusa amasanti yagiyera tubwire uyu ni uwuhe mudugudu uyu mudugudu ni uwa Taba turi hano umusaza ari kutubwira ko ngo ino nzu yakodeshejwe na Apotre Mutabazi Apotre Mutabazi uramuzi yaba kuko yarakodesheje inzu cyangwa uyu musaza ashaka kumugerekera
Oya yarayikodesheje nje nageze hano nko mu kwa kabiri noneho nigeze rero kubona uwo mugabo aza gufungura ino nzu nyine nk'umuntu uyibamo aza no guha n'umuhungu wabaga hanamuhanikira akamukorera neza mu nzu nk'uko n'ubundi byajyaga bigenda nuko rero mara nk'iminsi nk'itatu mubona nyine nk'umuturanyi wo hano muri iki gipangu ubwo ngubwo haciyeho nk'indi minsi nk'itatu sinongera kumubona ubwo urumva namubonye nko mu cyumweru cyose nyine mubona hano ariko mu kindi sinamubona kuva mu kwa kabiri kugeza ubu ntirongera kumuca iryera ntabwo ndongera kubona aza ngo afungure byibura wenda ngo aninjiremo ntabwo nongeye kumubona na ninjoro ntago ageza byibura ngo aryame wapi wapi ntago ageza haba hafunze nyine uko mubireba kuriya haba hafunze n'ubundi none uyu musaza ibyo avuga ko atabaza biri mu kuri biri mu kuri nyine nk'abantu babishinzwe babikoze rwose baba bamufashije kuko nimba ikintu kiri aho nta kintu gikora kandi ari ikintu yashyizeho kugira ngo azakibyaze umusaruro ajye abona nawe amafaranga yamufasha mu buzima bwa buri munsi kandi akaba atari kwinjira akaba kitari kumwinjiriza urumva ni ikibazo nyamara bya bintu birakaze madamaze bimeze bite ntabwo uzi kuvuga ikinyarwanda urakizi bakwita nde Alphonsine irinde se yankurije nyirakamana Alphonse nyirakamana Alphonse nakurumva ko nagenekereje byibura ufite imyaka ingahe 19 wowe Apotre Mutabazi uramuzi yigeze aho muri uru rupango twimutse vuba twebwe hari akanunu waba waramenye kuko yabaye nuko numvise uyu mugabo bivuga yavugaga ngo iki avuga ngo hari umugabo yabaye mwinzira ngo yamwishyuye nibyo nzi gusa byibura wumva bikwiye ko umuntu yafata inzu akayimara umwaka wose atayishyuye ibyo birakwiye igikwiye ni uko yayivamo rimba atamuha amafaranga yakayivamo ubundi bikashakisha undi buzima handi urakoze cyane twagerageje kuvugana na Apotre Mutabazi ku murongo wa telefone ntiyitaba telefone yacu ngendanwa yemwe tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ibi byatumye tuvugana na Havuguzi Gasharira umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya mu ijwi ryavuga ko ngo Apotre Mutabazi igihe cyose yagerageje kumuvugisha ngo akamubwira ko igihe cyose azaza akaba yakwishyura inzu ngo kandi ababwira ko nibaramuka bayifunguye bazamwishyura ibya mirenge ubwo nategereze abunzi batorwe ikibazo cyabo niba ari kibagejejeho gikomeze nk'uko bisanzwe ariko ni ibintu byumvikana njyewe uwo mugabo naramuhamagaye arambwira ngo nta kibazo mfitanye n'uwo muntu amafaranga nzayamwishyura ariko nimunkorera ku nzu muzahura n'ibibazo bikomeye urumva ejo ashobora kuza akavuga ati mu nzu nasizemo miliyari nimumpa amafaranga yanjye nanjye nsubize inzu y'abandi ibyo bintu wowe wakwemera ko bikorwa gutyo kandi ngo ni Apotre nanone namuhamagaye numva ari nawe ari umuntu wiyubashye nawe ushobora kuba azi icyo akora itegeko rivuga yuko amasezerano wagiranye n'umuntu abitegeko kuba yagiranye niba atayubahiriza namurege mu nzego zibishinzwe twe tuzashyire mu bikorwa icyemezo cy'urukiko nyuma yo kumva igisubizo duhawe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya mu gihe hakiriho amatora y'abunzi twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere bwa bugiye gufasha uyu muturage urimo gutabaza tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regis mu ijwi ryavuga ko bamaze kumenya kino kibazo kandi bamaze kugiha umurongo w'uko kigomba gukemuka iki kibazo ntacyo nari nzi nakimenye nk'amasaha abiri ashize nyibwire na Gitifu hanyuma umurongo cyahawe ni umurongo muzima kubera yuko bamubwiye ko ajya mu bunzi wa muturage akajya kuregwa umuntu niba wavuze ngo na Apotre sinzi ukuntu wari ubivuze Apotre Mutabazi na Apotre nigeze kumubona sinarize ko Apotre yaba umwesikoro ku buryo yafunga wendiza akagenda ndeka rero baze kubikurikirana maze kubimenya na bwiye Gitifu yuko bagenda bagashaka ababifite mu nshingano baba ari abunzi baba ari abapolisi bakagenda bagafungura inzu kuba ariye afite ibyangombwa byerekana ko ariye imitungo irimo irashyirwa ahantu hafite umutekano hanyuma uwo nguwo nyine wihaye Imana akomeza ashakishwe amakuru mashya tuzamenya kuri byo tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha reka tubashimire cyane twebwe reka dukomeze ibyacu icya mbere ni amakuru kanshimire remi ingabo nziza wari uri kuri kamera naho njyewe n'ubusanzwe nabikubwiye ni Ndahiro Valens papi reka dukomeze dushakishe Apotre Mutabazi umukozi w'Imana
Bure wasanga ari muri misiyo za nyagasani nta wamenya. Ariko mutabazi cyaba cyiza buriya nuko akabaye umugano ubuhora umusaza. Nimba avuga ati icyaba cyiza nuko inzu yanjye yaza akayifungura gusa agatwara amatora ye umukeka n'inkweto. Ariko nabonye harimo na yeswime. Tubundi akigendera nta simwishyuza ayo mafaranga yandi. Ariko n'inzu yanjye byibura ntisenyuke. Byaba hari iby'agaciro. Ndabakunda cyane rero utarakanda subscribe yikande ukoreshe ndetse na comment kugira ngo uzajye ubu wa mbere mu kubona ibiganiro tugutegurira ndetse n'amakuru atandukanye. Uwiteka akomeze kubandebera icyoroshye. Ndabakunda cyane.